twaramukiye dufite inzara n'inyota byo kuza mu nzu yitirirwa izina ryawe, kandi waravuze ngo ufite inzara n'inyota naze ararya kandi anywe uramuhera ku buntu. Nuko rero Uwiteka Imana Nyiringabo, ijambo ryawe ritwereka ko kuva kera kose hari ukuntu wajya guteranya Abisirayeli ukabatumaho abantu batandukanye, abahanuzi bakabahamagara bagaterana, hanyuma ukavugira hagati muri bo. Kandi wigeze wivugira imbere ya Mose, urivuga bivuga uriwe rwose. Mana yacu, natwe aka kanya tugandagaje imbere y'amaso yawe, turimo turagira ngo twumve uvuga. Turagukeneye Mana, dusonzeye ijambo ryawe. Ngwino uduhe ijambo ryawe ko umutima utera imbaraga kandi rikaba amara inyota. Uwiteka Imana Nyiringabo, abahungu n'abakobwa bawe turateranye rero Mana yacu kugira ngo twumve uvugana natwe. Turakuraritse Uwiteka rwose, guzuvuge ntugerure, ahubwo urangurura imitima yacu ikumve, amatwi y'umwuka kumve, kugira ngo ubugingo bwacu uyu munsi wa none Mana bugiraho bukurwa naho bushyirwa. Turifuza guhembukira imbere y'amaso yawe, dore ko iminsi tubanye mibi, dore ko isi dukoza hirya no hino. Ariko aka kanya ducecekesheje andi majwi yose, ibitavuga Imana zose, izindi Mana zose niziceceke, kuko ntacyo zimaze. Amatwi ntizumva, amaboko ntizikora, amaso ntizireba, ni ibibumbano, ni ibishushanyo. Ariko Uwiteka Imana yacu, aka kanya turaguturije, ngwino wivuge nka kundi wivuze mu Bisiraheli, bakavuga ngo irya ni Imana, bakagera aho batuma Mose batizamuka umusozi ugenda uvugane nayo, dutegereje icyo ugarukana, irabikudutumyeho. Natwe turatuje, ngwino uvugane natwe. Dusengeye umukozi wawe, mugirire neza. Amaraso yawe Yesu nakuremeze kumweza no kumutunganya. Reka umwuka wera akorere muri we, reka Uwiteka Imana Nyiringabo ari we natwe dufashirizwe hamwe, tugabana ibyiza byo mu ijambo ryawe, ducyashya imyuka mibi uburyo bwose, abarangaza, guhaguruka, ibitotsi n'ibindi byose biturangaza mu nzu yawe. Muri uyu mwanya turabikomesheje mu izina rya Yesu Kristo. Reka imbaraga z'umwuka wera zigendagende mu nkuta enye z'urusengero Mana, kugira ngo twumve icyo dushakaho, icyo watugambiriyeho. Reka gukira kuboneka ahantu, abacitse intege bongerwe mu imbaraga. Mana yacu, ijambo ryawe tubere inkomezi. Urakoze kubyumvishije, kuhagurukanye n'umukozi wawe agahagarara imbere yacu umwanya ugana nk'uko wawuteguye, akarinda asoza Mana ukoze imirimo n'ibitangaza. Icyo ni kibi cyawe, mu izina rya Yesu Kristo umwami n'umukiza wacu, amen. Amashyi Imana, ababyeyi bavuza impundu, twagira umukozi w'Imana. Haleluya, Haleluya, haleluya. Yesu ashimwe. Yesu abatendwe. Amasaha yagiye ngo bazeruza tifambeye, nagira ngo nimba ari ibishoboka tubaze abantu batumva ururimi tuvuga, asitarira uti turebe ni bangahe no tubegere tubafashe kugira ngo tucuguze umutawuro weru. Abantu batumva bashyira akaboko hejuru tukareba, anzi basire kunzwa mutawuro initial language, none usimuza amaboko. ni umuntu umwe gusa ndimo kubonamo, ni babiri, y'abantu batatu. Sinzi niba nasaba ubuyobozi bakanyemerera noneho bakabegera bakabafasha kugira ngo ducunguze uburyo mwete. Ise gute batungamirire bangati basirose uti Reka tubigenze gutyo. Umusemuzi n'Imana n'umugisha, urakoze. Reka duhu ya kuruta fati. Haleluya. Nahoze ntekereza none cyari inyuma rero nsanga turakennye ku buryo bugaragara physically, turanakennye no mu buryo bw'umwuka. Haleluya. Natekereje ndavuga ngo nta muntu umeze nka Yosuwa urimo hano ngo ategeke ubushyuhe buhagarare niba tubaze duterane izuba ryongere rifite no rirangiye. Haleluya. Ntabwo ari igitangaza kuko abantu nk'abo bavuzeho. Hari umusaza wacu bamwitaga Nyoni y'ishyamba, pasiteri Mudugudu yambwiye ko ari se wabo aramuzi, mu ntambara Imana yaramucyuye, ariko yakoranaga n'Imana. Hari Imana yaramukungahajeho mu buryo bw'umwuka, yaragendaga imvura igahagarara. Haleluya, haleluya. Ngo rero ubushyuhe buri aha, nibura musenga Imana, niba nta mpamvu yo gukora ibitangaza impanga ngo bajye dusenga buhagarare. Imana itugirire neza, iduhe amafaranga tuyubakire urusengero, twubakire urusengero runini tujye muri dushyushye.
sibyo abantu b'Imana abantu bose bameze batya reka abandi barimo barasinzira byaducanze tugire iki kibazo dusaba Imana turahaha. Haleluya. Yesu ashimwe. Ndagira ngo tuganire ku ijambo nahaye umutwe uvuga ngo kugendana n'Imana mu gihe ikuzahuye. Haleluya. Kugendana n'Imana mu gihe ikuzahuye. Ntabwo dutinda. Nanifuje kuririmba indirimbo ya 335. Ndasaba abaririmbyi bayifashe turirimbe ibitero 2 gusa. Irimo yamfasha nta mpano ngire kuririmba kugira ngo ndirimbe ndinda kwiginga abandi bari buze kumfasha. Ndagira ngo duhaguruke twese abaririmbyi badufasha turarimba ibitero 2 byonyine, hanyuma uhagarare wumva amagambo yo muri iyo ndirimbo. Ubwira Imana ati ndahagaze ndahahantu umwe Imana yagusobanurira ukundi. 335 duhagurutse. Umuhanuzi Yesaya murakoze. Ndagira ngo rero tuganire ku mugabo bita Asa. Asa ni mwene Abiya, yari umwami w'Abayuda ndetse yaje kuva ku ngoma asimburwa n'umuhungu we Yehoshafati. Na abami nibura bagize amateka y'ibintu byinshi bagiye bakorera Imana byiza, ku buryo usanga rwose no ku ngoma zabo uruhengekero uko byari bigenje n'abami b'Isirayeli n'abami bagiye bategeka, usanga bari mu bantu bake bagiye bagize gukora ibintu bishimwa n'Imana. Uyu mugabo Asa ni umwami wa gatatu mu bami b'Abayuda bategetse igihe kirekire.
kuko yategetse Ubuyuda neza imyaka 41. Uwa mbere ni Manase wategetse imyaka 55, wa kabiri yari Azariya wategetse imyaka 52. Tudatinze reka twinjire mu ijambo. Nagira ngo bahe mikoro mu Magloria aradusomera Ingoma za kabiri ibice 16, arakomeza no ku murongo wa 10. Hanyuma ariko mbere yuko asoma nanjye ndasoma Ingoma za mbere ibice 14 umurongo wa mbere ndageza ku murongo wa 12. Ntabwo njya nkunda gusoma amagambo maremare mu iteraniro, munyihanganire, ariko muri hangano tuyasome kugira ngo message ibashe kumvikana neza. Haleluya. Ni ku rupapuro rwa 423. Bisome mu izina rya Yesu. Ibice 14 umurongo wa mbere turageza umurongo wa 12. Ndasoma nyuma Magloria nawe araza gusoma. Mutwa amagambo aravuga ngo Asa aterwa n'Abanyetiyopiya atakambira Uwiteka aramukiza. Umurongo wa mbere. Asa akora ibyiza bishimwa n'Uwiteka Imana ye, kuko yakuyeho ibicaniro by'abanyamahanga n'ingoro, agasenya inkingi z'amabuye bubatse, agatema kandi agatsinda ibishushanyo bya Shera bibajwe, maze ategeka Abayuda gushaka Uwiteka Imana y'abasekuruza no kwitondera amategeko yayo n'ibyo yategetse, kandi akura mu midugudu y'Ubuyuda yose ingoro n'ibishushanyo by'izahabu, ubwami buturiza imbere ye. Umurongo wa 5. Kandi yubaka i Buyuda imidugudu igoswe n'inkike, kuko igihugu cyari gituje, kandi muri iyo myaka nta ntambara yarwanye, kuko Uwiteka yari yamuhaye ihumure. Yari yarabwiye Abayuda ati nimuze twubake iyi midugudu tuyigoteshe inkike z'amabuye n'iminara, dushyireho n'inzugi z'amarembo zikomezwa n'ibihindizo. Igihugu kiracyaturiho, kuko dushatse Uwiteka Imana yacu, turayishatse nayo iduhaye ihumure impande zose. Nuko bubaka bafite amahoro. Umurongo wa 7. Kandi Asa yari afite abarwanyi batwara ingabo n'amacumu b'Abayuda 5,000, n'Abenyamini batwara ingabo n'abafite imiheto 2,000 n'inzovu 8. Abo bose bari abagabo b'intwari zifite imbaraga. Bukeye Zera Umunyetiyopiya arabatera afite ingabo, agahumbagiza n'amagare 300 aza i Maresha. Nuko Asa aza kumusanganira, bateza ingamba mu kibaya cya Zefata i Maresha. Maze Asa atakambira Uwiteka Imana ati Uwiteka, nta mutabazi utari wowe, uvuna abanyantege nke mu bakomeye, udutabare Uwiteka Mana yacu, kuko ari wowe twiringiye, kandi duteye iki gitero mu izina ry'Uwiteka. Uwiteka ni wowe Mana yacu, ntiwemerere ko waneshwa n'umuntu. Nuko Uwiteka atsinda Abanyetiyopiya imbere ya Asa, Abayuda atsinda imbere ya Abanyetiyopiya imbere ya Asa n'Abayuda. Abanyetiyopiya bahera ko barahunga, maze 12. Maze Asa n'abari kumwe nawe barabakurikirana, babageza i Gerari mu Banyetiyopiya, hapfamo benshi cyane, bituma batabasha kwiyungana kuko barimburiwe imbere y'Uwiteka n'ingabo ze. Abayuda banyaga iminyago myinshi. Imana itugirire neza. Urasoma 13 umurongo mbere ugeze ku wa 10. Ingoma za kabiri n'ubundi 6 wa mbere ugeze umurongo wa 10. Ingoma za kabiri 16 umurongo wa mbere kugeza ku murongo wa 10. Asa afatanya n'Abasiriya. Mu mwaka wa 36 ku ngoma ya Asa, Basha umwami w'Abisirayeli atera Uyuda, yubaka i Rama ngo yimire abajya
kwa Asa umwami w'Abayuda n'abavayo. Asa abibonye akura ifeza n'izahabu mu butunzi bwo mu nzu y'Uwiteka no mu bwo mu nzu y'umwami, abyohereza Beni-Hadadi umwami w'i Siriya wabaga i Damasiko, amutumaho ati: hagati yanjye nawe hari isezerano nk'uko ryabaga kuri so na data. Dore nkohereje ifeza n'izahabu, genda ureke isezerano ryawe na Basha umwami w'Abisirayeli ripfe kugira ngo andeke. Nuko Beni-Hadadi yumvira umwami Asa, yohereza abagaba b'ingabo ze ngo batere imidugudu y'Ibwisirayeli, batsinda Iyoni n'Idani na Berimayimu n'imidugudu y'ububiko yose y'i Nafutali. Basha byumvise arorera kubaka i Rama, umurimo arawureka. Nuko umwami Asa ajyana n'Abayuda bose i Rama, bakurayo amabuye yabo n'ibiti byabo Basha yari yubakishije, aherako abyubakisha Igeba n'Imisipa. Muri icyo gihe Hanani bamenya araza asanga Asa umwami w'Abayuda, aramubwira ati: kuko wiringiye umwami w'i Siriya, ntiwiringire Uwiteka Imana yawe, nicyo kizatuma ingabo z'umwami w'i Siriya zigukira. Mbese Abanyetiyopiya n'Abarubimu ntibari ingabo nyinshi bikabije, bafite amagare n'abagendera ku mafarashi byinshi cyane? Ariko kuko wiringiye Uwiteka arabakugabiza. Kandi amaso y'Uwiteka ahuta kureba isi yose impande zose, kugira ngo yerekane ko ari umunyamaboko wo kurengera afite imitima imutunganiye. Mu byo wakoze ibyo wabibayemo umupfu, uhereye none uzajya ubona intambara. Maze Asa aherako arakarira abamenya, amushyira mu nzu y'imbohe, amurakariye kuri iryo jambo. Muri icyo gihe Asa yarenganyaga abantu bamwe. Amen. Komeza ugeze hasi urangiza icyo gice cyose. Kandi indimiro ya Asa yabanje n'iyaherutse yanditswe mu gitabo cy'abami b'Abayuda n'Abisirayeli. Mu mwaka wa 39 ku ngoma ya Asa, arwara ibirenge, indwara iramukomereza cyane. Ariko arwaye ntiyashaka Uwiteka, ahubwo ashaka abavuzi. Hanyuma Asa aratanga, asanga abasekuruza, atanga mu mwaka wa 41 ku ngoma ye. Bamuhamba mu mva ye yicukuriye mu mudugudu wa Dawidi, bamushyira ku buriri bwuzuye ibihumura neza by'amoko menshi, byinjijwe n'abahanga, bamwosereza byinshi cyane. Amen. Mana yacu nziza, nyakubahwa mutabazi w'Uwiteka, turi imbere yawe mu izina rya Yesu. Turateranye nyengabo, kemera urukiri kubana natwe, tujye kuganira ku ijambo ryawe. Umugaragu wawe ndinde, umugaragu wawe mfite iki? Nyemerera rwose uvugire muri nge, kugira uganire n'imitima y'ubwoko bwawe. Abantu bagandagaje ahangaha Nyiringabo, niwe uzi izahaza imitima yabo, niwe wamara irari ry'imitima y'ibyo yifuza byose, niwe wabahembura Nyiringabo. Niyo mpamvu tukwinzire ngo uganze aha hantu. Fata ikibanza cya mbere rwose muri iri teraniro, reke tukugirire umugisha, umwigisha n'umwigisha twese tugabane ijambo ryawe. Imitima yacu ikomeze guhindukira imbere yawe, cyo gikomeze kuba icyawe. Mu izina rya Yesu urakoze data. Amen. Haleluya. Ku magambo twahereyeho, twasomye inkuru z'umwami Asa. Umurongo wa mbere ukamanuka, ijambo ryatubwiye ngo Asa Imana imaze kumuha ubwami, akora ibintu bishimwa n'Uwiteka. Arabanza kuri ibigirwamana mu gihugu, ibishushanyo bizashira bikuraho, Imana bari baraje gusakuraho yigiza hirya. Asa akora ibintu, aragenda ahamagarira Abayuda. Ijambo ryatubwiye ngo abahamagarira gushaka Uwiteka n'imitima yabo yose. Haleluya. Murumva umuyobozi mwiza, urumva yari afite icyerekezo ahantu arimo kuganisha igihugu n'abantu b'Imana. Ngafata ibibumbano ngo babyashera bakoze, ngarabica n'ibiri inyuma y'umudugudu byose akura, aratwika, aragenda asenya umwanda, akuraho, aronona rwose, arongera agarura Imana mu gihugu, icyarimwe no kwigarura mu mitima y'abantu. Haleluya. Ahamagara abantu, abamara ubwoba, arababwira ati rero nimuze twongere twubake ibintu byose, twongere tusubize ku murongo, twongere dusubize Imana yacu icyubahiro bari barayambuye.
Asa asubiza abantu ku murongo, arongera Imana yongera kuvugwa mu gihugu. Haleluya. Iyo ukomeje ugasoma hasi ndaza kuhagera, hari naho yahamagaye abantu arababwira ngo bagirana nabo isezerano. Icyo gihe yaravuye mu ntambara, bashyiraho itegeko ko nta yindi Imana igomba kuzasengwa, hagomba kuzasenga Uwiteka Imana Nyiringabo. Basinyana isezerano ko ngo ije umuntu uzabirengaho agomba gupfa. Ibyo binezeza abantu bose, birabanezeza. Asa bashyira hamwe n'Abayuda, bubahisha Uwiteka, bubaha Imana, Imana irabatabara, Imana ibana nabo. Haleluya. Umuntu w'Imana rero ndarareze, umuntu w'Imana nagavogerwa uko bisanzwe, ntabwo busuka ngo mukore ibyo yishakiye n'iki n'iki. Haleluya. Ngasa ngo yubaka igihugu. Noneho ijambo ryatubwiye ngo bukeye umwami wa Ethiopia bita Zera ngo arahaguruka ajya kumurwanya. Ariko mu kujya kumurwanya, Asa ntabwo yerebye ku ngabo yari afite, nubwo zitari nkeya. Ariko umwami wa Ethiopia nawe yari afite ingabo. Mu bantu bazi Ikinyarwanda njya mvuga ndagerageza, ariko biriya tubwiye ngo yari afite abasirikari agahumbagiza. Uwo mubare wananiye wanyisubye, ntabwo nabasha gusobanukirwa, ariko ikiriho cyumvikana nuko bari abantu batari bakeya. Nuko Asa ntiyareba ku ngabo afite kandi nkeya, ntiyareba yenda n'iki ntiyareba n'icyo atarebyeho, ngo ahubwo ahamagara Uwiteka. Haleluya. Ahamagara Uwiteka, abanza kumutumira mu rugamba. Aramubwira ati Uwiteka niwe Mana yacu, niwe duhanzeho amaso, niwe mutabazi wacu. Mu yandi magambo ntidutsindwa, Imana nayo irabitsinzwe. Abwira Imana ngo uramenye uri Uwiteka Imana ikomeye, isi n'ijuru irakubaha, iyi ntambara tugiyemo ntiwemere gutsindwa n'amaboko y'abantu. Haleluya. Imana nayo iramukundira. Iyo ukomeje ugasoma nk'uko twabisomye, baragiye barwana n'Abanyetiyopiya ngo barabakubita, barabihanangiriza, baha isomo rikomeye ku buryo Zera umwami wa Ethiopia mu nzozi ze atongeye kurota ahaguruka ajya kurwana n'Abayuda. Haleluya. Ni intambara nyinshi yaciyemo azicamo, ariko muri byose Uwiteka aramuneshereza. Turi ku ijambo rivuga ngo kugendana n'Imana mu gihe Uwiteka aguha ihumure. Sibyo? Si Ikinyarwanda cyumvikana se? Mana tugire neza. Nuko Asa ngo atahukana intsinzi avuye kurwana n'Abanyetiyopiya. Hari ikintu nakundiye Imana muri uwo mwanya, ngo Uwiteka ngo abibonye kuntu Asa yarwanye, kuntu Asa yanesheje, ashyize Imana imbere. Noneho no mu gutaha kwabo bakaba barimo birata Uwiteka Imana Nyiringabo mu mitima yabo. Icyo kintu gikora ku mutima w'Imana. Imana imaze kunezerwa, ngo Imana ihagurutsa umuhanuzi Azariya, niwe yahagurukije mwene Odedi, ngo aragenda ajya gusanganira Asa. Nuko ngo aragenda ngo amusanga mu nzira. Maze iminsi nanubwo rero mazishije ubundi, ari maze kurambirwa, nshaka kujya muhura n'Imana muri nayo murimo wayo. Guhura n'Imana ije kuntarura, yarambuze ibyo bimaze kubirambirwa. Ni nk'iyambaseje umuntu azi imbere y'Imana, ukaza gushoboza kwibwira agahinda kawe. Ibyo bintu rwose nabwo Imana ubindinde muri enye zanjye, nzajya ngerageza duhurire mu murimo. Haleluya. Kuko iyo uhuriye n'Imana mu murimo wayo, iyo uhuriye n'Imana ku muhamagaro yagushyizeho, hari icya mbere irabanza ikagushimira ibyo urimo gukora. Yarangiza nayo misonga igubangamiye, bimwe wasengeraga bimwe bikugenza n'ibikunaniza n'ibintu bituma udasinziriye, ibyo nazo ugasiga ibivuzeho, icyo bikamukemurira icyarimwe. Ntabwo naravuze nti nzajya ngerageza nitwararike, narambiwe kujya mpura n'Imana ije kuntarura igihe cyose n'iki, ibyo bimaze kubirambirwa. Haleluya. Nuko ngo ihagurutsa umuhanuzi Azariya. Noneho ngo Azariya aje nawe munanira kwihangana, nako n'Imana nayo kwihangana imuhagurukije, aragenda ngo Asa ari mu nzira atarageriwe mu rugo. Ngo arababwira ngo umva mwami Asa, ngo namwe Bayuda mwese mwe, ngo Uwiteka arimo aravugana namwe ati ngo nimuba hamwe nawe, ngo nawe azabana namwe. Arababwira ngo nimumushaka ngo muzamubona, ngo ariko nimumuta ngo nawe azabata. Ayo magambo ejo umushumba yavuzeho, ngo nimushaka Uwiteka n'imitima yanyu yose, ngo Uwiteka azabana nawe. Ariko nimwibeshya mukamuta, mukamushyira ku ruhande, Uwiteka nawe azabashyira ku ruhande. Aramubwira ati nimwibuke, hari Isirayeli yabayeho ngo badafite umutambyi, ngo badafite n'umuhanuzi, ngo nta muntu n'umwe ugaragara ufatika mu maso y'Imana, ngo bakoraga ibyaha byinshi, Uwiteka mu maboko y'ababisha babo. Ngo ariko igihe cyarageraga ngo bashaka Uwiteka n'imitima yabo yose, Uwiteka iragagiza ibi bakoze, ngo agahindukira kongera akabana nabo. Haleluya. Nuko arababwira ngo noneho mwebwe rero muri kumwe n'Uwiteka, ngo muri mu murongo, ngo nimukomere amaboko, ngo Uwiteka aje kubarwanirira. Haleluya. Mana imubwira amagambo menshi. Noneho
ngo Asa amaze kuyumva ubwo ngo yaragiye ageze iwe mu rugo yavuganye n'Imana. Imana ineshejwe n'intambara bavuyemo agera mu rugo yakuyemo imigabyo. Imana itugirire neza. Ngo bukeye ngahamagara rubanda baraza bahurira i Yerusalemu. Ngo baranezerwa cyane. Iyo ukomeje ugasoma igice 15 ngo uwo munsi ngo batambiye Uwiteka inka 700 n'intama 7,000. Ngo bamaze kunezerwa niho nababwiye bagiranye n'Uwiteka isezerano. Bati mureke dukorere Uwiteka Imana yacu. Hari intambara yadutsindiye tutari gushobora. Ati mumusukire rugamba nubwo twaruciyemo ntabwo ari amaboko yacu yarutsinze. Si byose? Hari ibintu Imana yakoreka avuga ati cyo kora tikiriya cyo. Ni Imana kimwe hejuru. Cyari cyandangiye. Tujye tubwizanye kuri burya nubwo abantu tujye tubimenya ngo dushime nk'uko bikwiriye, ariko hari ibintu Imana ivuga ko ati biriya byo ni Imana yabikoze. Haleluya. Uwo munsi ngo imbere y'icyo cy'Uwiteka Imana inka 700 bazitambira Uwitekaho aho hantu, intama 7,000 bazitambira Uwiteka. Ngo Uwiteka ari mu ijuru aranezerwa. Ngo Asa n'abantu be baricara bajya inama ngo ukuntu bazajya babana n'Uwiteka. Baravuga ati rero Uwiteka abantu natwe dufite imitima itunganye, Uwiteka abantu natwe twamushatse, Uwiteka adusanga atwegera natwe twamwegereye. Ngo bagirana isezerano uwo munsi baravuga ati umuntu uzongera guhirahira senga indi mana atari Imana yacu, atari Uwiteka Imana nyir'ingabo, atunguwo agomba gupfa nta kabuza. Ibyo bintu bamaze kuzemeranya gutyo bose bagendera muri uwo mujyo. Asa kuko yarahagaze muri uwo murongo ukora iby'ubutwari wo kunezeza Imana, noneho ngaragenda ngageze mu rugo ngo nyina bamwitaga Maka. Ngo yari yarashyizwe ashyiraho ikintu cy'igishushanyo ngo cyashera kigize gite. Asa arakaragira uburakari bukabije, ngaramufata mukura mu bagabekazi amukura ibwami n'abaga nubwo yagiye kuba ibwami. Ngo ikigwamana cye yari yashyizeho ngaragifata aragishwanyaguza aragicoca ngarakimanura aragijyana gitwitira ukageza bita Gidironi ngaragenda gitayo. Haleluya. N'ubu umugabo wari ufite imyanzuro ngo Asa akomeza kunezeza Imana muri izo nzira. Ahamagara Isirayeli bose gukomeza kugendana n'Imana, ahamagara Isirayeli bose gumye kumwikomezaho. Asa anezeza Imana, akorera Imana. Imana rero ivuga ati nanjye mfite umukozi. Noneho iyo ukomeje ugasoma ngo abami n'amahanga menshi ngo baza kumukubita imbere ngo baje kumukeza. Ngo baravuga ati cyo kora wowe twabonye abami benshi atari Uwiteka ari kumwe nawe. Haleluya. Ati twabonye abami bagenda bakora ibintu byose atari wowe waradutangaje. Icyo kiragenda kinezeza Imana. Asa aragenda afata ubumwe bwe n'Imana arabwubaka burasobekerana. Imana yareba hasi ikamubona, Imana yareba hasi ikamubona nk'umukozi, Imana yareba hasi ikamubona nk'umuntu uhangayikishijwe nuko iteka izina ry'Uwiteka rigomba kubaho. Imana itugire neza. Ngarangije ngafata ibintu ngo by'izahabu ngo byari ngarabitarura abigarura mu nzu y'Uwiteka, byose by'ibintu byo kwambishiza Uwiteka ngarabizana abishyira mu nzu y'Uwiteka. Haleluya. Hashize imyaka 36 niko twasomye ku magambo twakurikijeho bwa kabiri. Uwo bitaga Basha yari umwami wa Bisirayeli. Icyo gihe ngo Asa yarongeye cyane arongera amaze kongera avuga ati rero Basha aravuga ati uyu mugabo ashobora kuzandasaho tu. Aravuga ati uyu mugabo ashobora kuzandasaho bati kandi umunsi yandashe akamera ntago azansiga amahoro. Nuko ngaragenda aramanuka agamurukana ibintu ngaragenda girama ngajya kubakayo ngagira ngo yubake inkuta ngakumire abantu bavaga i Buyuda bajya i Bisirayeli, ngo nabavaga i Bisirayeli bajya i Buyuda. Ngira ngo ashobora kuba yaramaze kubona ko abantu bazamushiraho, noneho yigira ngo kubaka inkuta kugira ngo abakumire agira abanahama. Icyo gihe asanga rero igihe cyane ngo noneho ngo dongo ari umuntu agerwaho aragenda agirwanya kuri 6 aravuga rwose baramuririmba kandi zo mvuga byarukuri yarakomeye cyane ko n'Uwiteka yaramushyigikiye. Haleluya. Haleluya. Amen. Nuko ngo Asa abibonye akora ikosa rikomeye cyane. Bibiliya iravuga twasomye ngafata ifeza mu mufuka we ngafata n'ifeza mu nzu y'Uwiteka ngarangije azoherereza Beni Hadadi umwami w'Isiriya. Ngaramubwira bati hagati ya data na so ngo bari bafitanye isezerano ko ibyago bya data n'ibyago bya so uzatera data zabateye so bazajya batabarana bahuje ingabo n'iki. Ati kandi uretse n'ibyo hagati yanjye nawe harimo isezerano cyuko ngo dufatanya mu gihe cy'amakuba no mu gihe cyo mu byago n'iki. Amubwira ati kandi nzi neza ko hagati yawe na Basha n'ubundi Isirayeli amaze igihe kinini mu ntambara na Siriya
bageze aho barahuza bakorana isezerano. Ati ndabizi nawe hari isezerano. Ati none rero izo feza mwoherereje ntago ari ikiguzi, ariko n'umwe dufite nyine ukomeze gusugire, ukomeze gusagare nyine ibintu bigende neza. Ati nyemerera isezerano